Rasul aratubwira ati umuntu uzagana umupfumu cyangwa akagana bari abantu babeskoro bameze kuriya, ugenda ukabaza ngo urabona imbere yanjye hasa gute, akakubwira. Urabona aba bantu buriya imbere hameze gute, akakubwira. Undi naza akakubwira ati ngo ndabona mu minsi iri imbere uzabona amafaranga. Ngo umuntu uzagana aba bantu fasaddaqahu bima yaqul, hanyuma ngo ukanemeza neza ibyo yavuze bikanakujyamo, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, uyu muntu azamaze kumukafiri. Biranashoboka yuko na wa wundi waje akabwira mugenzi we akambye ati iminsi tuzabona amafaranga, mugenzi we akabyemera. Muri hadithi hari icyo turi buvanemo. Turavanamo iki? Nuko wa muntu tumuziho bwa bweskuru na bwa bujura yaje abwira mugenzi we, aramubwira ati wowe mu minsi 3 uzabona iki? Amafaranga. Uyu nawe arabyemera. La shak annahu waqa'a fil kufr, uyu nguyu nta gushidikanya yuko uyu wabyemeye yamaze kugwa muki? Muri kufuru. Yamaze kugwa muri kufuru. Uyu nawe akeneye tauba imugarura mu Islam. Birikumvikana bane mu Islam ngo rero bari abantu ibyo bazatubwira tukabyemera tukanabigenderaho, ibi ngibi bita bigaragaza yuko uyu muntu yamaze kuva mu Islam. Uri hasi gato mu nzego ni wa wundi babibwiye ushaka kuza akakubwira ukamya ati ndugu yangu bazo uri murambeshya, ari wo wagiyeyo kujya kumwibariza ngo wowe igihano ufite imbere ya Allah no kumara iminsi 40 iswala zawe zitakirwa. Rero bavandimwe mu Islam bari abantu tubirinde. Aya twayisomye wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun, abantu babagana n'aba bantu bahisemo iyi nzira ni manhaj ninjiji imbere Allah subhanahu wa ta'ala. Allah muri Qur'an aratubwira ati ijtani numwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aratubwira ati ijtanibu sab'al mubiqat, mwirinde ibintu birindwi byoreka. Muri byo yavuzemo ikintu cyitwa ashirk, kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala. Burya nimukajye mwumva ngo kubangikanya Allah mwumve ngo nukugenda hari ukatereka igisana mukagisenga gusa, ahubwo gufata ukuri kwa Allah ukaguharira ikiremwa. Gufata ukuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaguharira ikiremwa. Allah ni ubazwa umutungo, Allah ni ubazwa rizqi, Allah ni ubazwa urubyaro. Allah subhanahu wa ta'ala niwe dusaba yuko adufasha, ibi byose ukabifata ukabiharira umuntu. Ibi ngibi ni shiriki mu Islam. Allah muri Qur'an aratubwira ati alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, abemeye Allah subhanahu wa ta'ala imani yabo ntago bigeze bayijandikamo amahugo, ntago bigeze bayivangamo amahugo yare yose. Abasaba bazinumwe y'Imana bakimara kumva aya ngo dhulm wajandika muri imani ni yihe, Rasulullah sallallahu ati ngo ntago mwigeze mwumva aya Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati inna ash-shirka la dhulmun azim, mukuri shiriki nuguhuguza Allah subhanahu wa ta'ala bimwe biri ku rwego rwo hejuru. Allah yarakuremye arangije anakugenera amafunguro, anagusaba yuko ari wowe ugomba kujya uyamusaba, anagutegeka yuko ugomba kujya umusaba, ukamubwira ibyo ushaka, ukamubwira ibibazo ufite. Wowe uti hoya mana waribeshye ngiye kujya mbibwira uyu muntu. Iyi ni shiriki, iyi ni shiriki. Nimwumve ngo shiriki igarukira gusa kuri bira byo gusenga ibigirwamana, guhaguruka iwawe ngo ngiye kujya gushaka urubyaro kwa runaka, ugiye muri shiriki. Guhaguruka iwawe ngo ngiye kujya gushaka umutungo kwa runaka, ni uri buze kuza kumbwira ahantu mvana umutungo ndetse n'uburyo bw'umutungo. Ibi ngibi twe kubyitiranya no kujya kugisha inama abantu mu buryo busanzwe kugira ngo twihangire imirimo, kugira ngo tubeho neza. Ariko umuntu uramuzi barakubwiye ngo ni umupfumu atanga amafaranga, ukamujyaho, ahangaho umaze kujya hehe? Muri shiriki. Rasul sallallahu alaihi wasallam ngo yavumye umupfumu aho ava akagera hose, ndetse n'ibyitwa ubupfumu byose. Ibi ngibi Rasul sallallahu alaihi wasallam atugaragariza yuko ba nyirabyo yamaze kubavuma. Rero kugana ibivume ibi ngibi ntabwo byakagombye kuba muri manhaji nziza yo mu Islam. Bavandimwe mu Islam, tunyurwe na bike Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye, tunyurwe n'ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yatugabiye, hanyuma tunasabe tunakora impamvu izo arizo zose zidufasha kugera kuri rizqi. Rasul sallallahu alaihi wasallam yazamuye ibiganza igihe kimwe aravuga ati Allahumma barik li ummati fi bukuriha, mana nyagasani ndagusabye yuko abari muri umma yanjye bazazinduka mu gitondo bagiye gushaka amafunguro, uzabaha imigisha. Iyi fursa tujya tuyikoresha, aya mahirwe tujya tuyakoresha ngo tuzinduke tujye gushaka amafunguro. Rasul yamaze kudusabira uzazinduka wese agiye gushaka amafunguro. Hadithi ngi Rasul yamaze kumusabira. Allah muri Qur'an aratubwira ati faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mwiyegereze Allah subhanahu wa ta'ala bishoboka munamusingize mumusabe imbabazi, na nyuma yaho azababarira. Namara kubabarira bigende gute? Azabaha amafaranga, azabaha urubyaro, azabamanurira imvura, azabaha mutunge mutunganira. Ntabwo yigeze turangira abapfumu. Allah subhanahu wa ta'ala dore umuti ngo yarawuduhaye,
dukore istighfar, tumwiyegereze, tumwiyambaze. Ibi ngibi tubyigishanye cyane, tunabitangarizanye hagati yacu, tubyibukiranye cyane. Abantu bibuke Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zabibuka, Allah zabibuka. Rero reka mbabwire ikintu kimwe avani mu Islam, nuzajya muri bariya bapfumu cyangwa se bariya barozi akavayo bitamuhiriye, uyajye yibuka navuga ati alhamdulillah. Uzajyayo bikamuhira, uyu nguyu mbabwije ukuri ko atazagaruka, kandi ubu tuzaba tumuhombye. Uyu nguyu nawe ubwe azaba yihombye, anihombeje imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe mu Islam, ikindi nanone tugerageze kwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala bishoboka, kugira ngo adukunde n'ibyo dushaka abiduhe. Iyo umuntu mukunda rimwe na rimwe hari n'igihe munahura ukumva akora mufuka ukamuhereza. Rero urukundo rwa Allah subhanahu wa ta'ala kuri twebwe ni ingenzi, kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala kuba yadukunda azadufasha muri byinshi, azanadufungura imiryango myinshi. Ibi kugira ngo tubigereho taqwa Allah, dutinye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah azza wa jalla, Allah muri Qur'an aratubwira ati waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nuzatinye Allah subhanahu wa ta'ala, mukuri Allah subhanahu wa ta'ala azamuha aho azasohokera mu bibazo byose afite ntibirangiriraho, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, azanamuha amafunguro mu buryo atanakekaga. Ukabyuka mu gitondo uvuga uti ngiye kujya gukora, ndabizi ubusanzwe nsanzwe nkora nkinjiza 5 ku munsi. Wagera ugasanga Allah gushyiramo imigisha utanakekaga, ugatahana ibifaranga utanakekaga. Ibi byose ninde ubikora avani mu Islam? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone twemere Allah subhanahu wa ta'ala imani yacu ijye hejuru. Allah muri Qur'an aratubwira ati waman yu'min billahi yahdi qalbah. Nuzemera Allah subhanahu wa ta'ala iman ihagaze neza, ishikamye neza, yahdi qalbah, uyu muntu Allah subhanahu wa ta'ala azamuyobora mu nzira nziza itunganye kandi anamufashe mu bikorwa bye bya buri munsi. Rero avani mu Islam, kwemera Allah, gutinya Allah subhanahu wa ta'ala nirwo rufunguzo rwo gutunganirwa, nirwo rufunguzo ndetse rwo kugera n'ibyo dushaka tubigereho. Rero ibi ngibi by'abantu bagiye kwijandika muri shiriki, ibintu by'abantu bagiye kwijandika mu bapfumu n'abarozi, ibintu wallahi tubyibagirwe, tugarukire Allah subhanahu wa ta'ala, dukore tauba, tumwicuzeho. Rero ahangaha ngira ngo abe nacyo dusozerezaho, umuntu wese waguye muri shiriki irimo guhakana Allah subhanahu wa ta'ala, la takfihi tauba, tauba ntabwo imuhagije gusa, ahubwo uyu nguyu binamusaba yuko agomba gutora iyindi shahada. Ariko undi wakoze icyaha kitarimo guhakana Allah subhanahu wa ta'ala, takfihi tauba, uyu nguyu yahagijwe na tauba irimo kumugarura mu Islamu, akongera akaba umuyisilamu hamwe n'abandi. Ariko nawe aba ari kuri danje yo gufata ari umuyisilamu, aba ari kuri danje yo kuba yanapfa atari umuyisilamu. Rimwe na rimwe hari igihe nibaza, ukimara gusohoka mu rugo rw'umupfumu, ukimara gusohoka mu rugo rw'umurozi nk'uriya, wagera imbere ugahura n'impanuka ikaguhitana, ubwo waba ugiye ute? Imbere y'Imana waba ugiye ujyanye iki? Uyu muntu wagiye muri bino bintu agomba kugaruka imbere y'Abayisilamu, wa yu'linu taubatahu, akaza akadutangariza tauba ye, hato tutazakomeza kumufata mu hali ya kera agapfa ntitumwoze ntitunamushyingure mu marimbi yacu. Rero agomba kuza akadutangariza tauba yiwe. Bavandimwe Islam, biriya bintu nahoze nkora kuva kera muri buno buryo narabiretse, sinzongera kubikora, ntihazagiye nuzongera kubinyitirira, namaze kwicuza imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu nguyu utatumenye ko yongeye aba umuvandimwe wacu, ariko aragiye akoze tauba, ahise yihisha. Turakomeza kumubona muri ya shusho ya kera, kandi bamwe turakomeza no kumwita umupfumu, abandi turakomeza kumwita uburozi. Natije yo kugira ngo azadutangariza ibyo byose, ntitwongere kubimwitirira, no kugira ngo tunamenye yuko yabivuyemo ari umugenzi wacu atari umwanzi wacu. Waba ugiye muri bya bindi Allah subhanahu wa ta'ala atubwiye ati innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, uzagwa muri shiriki wese Allah ntabwo azigera anamuha guhumurirwa nijoro. Allah yabigize ikizira yuko umushirikina wese yuko yazajya mu juru rye jalla wa ala. Dusaba Allah yuko yaturinda kuba muri abo ngabo. Allahumma amin.